Amakuru y'urupfu rwa Dusengimana James uri mu kigero cy'imyaka 35 y'amavuko wakoraga akazi kizamu mu rugo rwa Muberuka Micheli ruherere mu kagari ka Kabuguru ya mbere mu murenge wa Rwezamenyo mu mudugudu wa Murambi yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri ariko bamwe mu baturage twahasanze bagashimangira ko gushaka kwiyahura kwa James bitaje ubu ngo kubera ko hari n'izindi nshuro yagerageje gushaka kwiyambura ubuzima ko twabisanze twasanze bavuga ngo yiyahuye kwa gatandatu gamaze iminsi yiyahuye ariko nyine gusa bwa mbere yiyahuye ngo yari inshuro ya gatanu mbere yiyahuye umugozi ni wamuhitana bwa kabiri ni wamwica bwa gatatu ngo imiti ni yamwica bwa kane yahora ni wamwica bwa gatanu nyine ngo yiyahuye ndetse amaze no kubonana ngo n'umugore we ko yamusuye kwa gatanu kwa gatandatu nibwo yimanitse kujeri kintu cyaba cyaramuteye kwimanika twese nawe tukize ubwo gifite kuba kizwe n'umuryango cyase wewe ku mutima we ni umuzamu wabagamo ubwo nyine yiyahuye nyine nuko twamubonye natwe nyine tu ntabwo twamenye ikintu umuntu cyateye kwiyahura umuntu ngo agire imitima myinshi wamenya yiyahura ate se mu by'ukuri kwiyahura ntabwo ari ibintu byiza kwiyahura wahura n'ikibazo icyo ari cyo cyose ntabwo wafata umwanzuro wo kwiyahura wagerageza ukakavaringa ibibazo ufite ariko ni wiyahure nyine muntu amubonaga karitsiye gutya yari umuzamu wa hano ariko ntabwo nzi buryo yiyahuyemo bonye nanye bibonye none aha ngaha mu kanya nka saa moya n'igice gutyo twamenye ko umuntu yiyahuye nyine nubwo yiyahuye vuba amaze nk'iminsi nk'itatu gutyo yari yarangiye kwangirika nyine umurambo we wari wapfuye neza warangiye ku ruhande rwa Muberuka Micheli wari umukoresha wa nyakwigendera ntabwo twabashije kumubona kugira ngo adutangarize ibijyanye n'imyitwarire y'uwari umukozi we n'icyo yabakeka cyaba cyatumye yiyambura ubuzima ariko ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa aka kagari ka Kabuguru ya mbere Habimana Jire mu ijwi rye yashimangiye iby'urupfu rwa nyakwigendera mu by'ukuri rero natwe uyu munsi mu masaha ya saa mbiri z'igitondo nibwo twamenye yuko uwo muntu ngo yaba yiyahuye twahageze n'inzego z'umutekano dusanga koko yiyahuye niko twabibonye ubwo ibijyanye no kwiyahura byemezwa n'inzego zibishinzwe ariko ibigaragara niko twasanze bimeze kuko twasanze ari mu ishuka yakoresheje ishuka mu kwiyahura ubwo rero mu bigaragarira amaso niko twabibonye ariko mu kukwemeza neza n'izi nicyo yaba yazize biremezwa n'inzego zibishinzwe abavugaga yuko baherukana nawe bavugaga yuko baherukana nawe ku wa gatandatu bari kumwe bari mu bice bya za Nyamirambo basangira inzoga hanyuma ubwo turebye rero kuri uwo munsi wo ku wa gatandatu ni ku haciyemo umunsi wo ku cyumweru ejo hashize ku wa mbere n'uyu munsi ku wa kabiri birumvikana ko ari nk'iminsi ibiri yabiciyemo ntabwo rero ukurikije uko twawubonye ntabwo yari yakangirika umubiri wari ukiri wose nta kwangirika kwagaragaraga hari ikibazo cy'umutekano mu kiri muri ako gace ku buryo twakeka ko yabarijwe n'abagizi ba nabi oya nta kibazo kidasanzwe cy'umutekano mu kiri rwose gihari ntacyo ubwo twakubukaga muri aka kagari ka Kabuguru ya mbere umurambo wari umaze gutwarwa na polisi kugira ngo hajye gukorwa isuzumwa hamenyekane icy'abakishe inyuma y'urupfu rwa nyakwigendera ubundi akaba yanashyikirizwa umuryango we akaba yashyingurwa BTN TV mu murenge wa Rwezamenyo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papi uwishwe yitwa Fatigiye Micheli wo mu mudugudu wa Karanjwa akagari ka Tara noneho wamuteye icyuma wamwishe yitwa Munderere Oscar w'imyaka 59 utuye mu mudugudu wa Kamarebe akagari ka Gahinga uwo nguwo wishwe afite imyaka ingahe 60 ubutumwa twabagenera ni uko mu by'ukuri ibyaha by'ubwicanyi n'urugomo wanabishamikiye ku businzi ntabwo bikwiye mu iki gihe rwose ukwirinda ubusinzi amakimbirane
n'ibibazo byose by'inzangano, ikibazo cyose umuntu yaba afitanye n'undi yashyiriye inzego z'ubuyobozi cyangwa iz'ubutabera bakamufasha, ariko kwihanira no kugambira kugenza inabi ntabwo bikwiye muri iki gihe. Ribe yahise yagera ntakingurwa, uri mu buhukiro ku bitaro bya Gihundwe. Ntacyo mu by'ukuri kuko bahuye batyo, nta kindi cyamenyekanye ko ntibasangiye, ntibiriranywe, nta bushyamirane bwabayeho. Niyo makuru aho ababibonye baduhaye, nta bushyamirane bwabayeho. Akanyamuneza ni kose kuri bamwe mu bari basanzwe bakora akazi ko kubaka bazwi nk'abafundi, nyuma yo gukurwa ku muhanda bizwi nko ku ndege na sosiyete ya Soleil Limited, nk'uko aba bakuye ku muhanda badutangarije inyungu biteze kuba bagiye gukorera mu mucyo, ndetse bakagira n'inama bagira bagenzi babo bakiri ku muhanda. Nakoreraga hariya ku ndege hariya Kibagabaga, ubwo nyine natekereza guhamakaraka busanzwe imbogamizi tugira. Urabona ko iyo urimo kugenda nta gahunda ufite, nta aderesi ufite, uba wizeye ko uri burye, ntuba wizeye ko abana bari bujye ku ishuri, ntubeze ko abana bari bubone agasabune. Mbese ni nk'amahirwe, mbese ni nk'amahirwe twagendaga gutyo gusa, nta aderesi dufite, rimwe tukabura akazi tugataha gutyo. Ariko twizeye ko nituba turi twabonye akazi dukora, nta kibazo na gito tuzagira, niyo twakigira bajya bakidukemurira. Aba ndi umutekinisiye ubaka amakaro n'ibindi bijyanye n'ubwubatsi byose. Ino kampani yansanze mpagaze ku ndege ya Masaka. Ubuzima bwo ku ndege bwabaga bukakaye, ntago ari ubuzima buri wese yakwifuza. Murabona hari ubwo ugera ku ndege rimwe na rimwe ugakora, ubundi ugatahira aho ngaho, ubundi wagerayo ugakora ukabona akazi indege ikagurukanya kuguruka, ubundi se imvura ikakunyagirira, ubundi izuba rikagukubitira. Ni uko nyine ni ubuzima bukakaye bw'i Kigali. Namwe murabona n'umushinga ikintu wadusobanuye ukeneye kudufasha, badusanga ku ndege bagomba kudufasha kutubonera akazi. Ikindi cya kabiri kutubonera amasiranse, icya gatatu twajyaga dukora twamburwa ugasanga wakoreye umuntu rimwe na rimwe arakwambuye ubuze aho kurega, ariko bo batwemereye ko ibyo bintu babidufasha. Umuyobozi wa Soleil Limited uwitonze François Xavier nawe asobanura igitekerezo cyavuye kugira ngo bashobore kuba bakura aba bafundi ku muhanda, ndetse anagaruka ku nyungu bazagira mu gihe bazaba barimo barakorana. Mu by'ukuri iki gikorwa ni igikorwa cy'ingenzi twatekerejeho cyane, turangije tukigeza ku mujyi wa Kigali. Tumaze kubona ibibazo binyuranye abafundi n'abayede n'abandi bakuru umwuga w'ubwubatsi baba bafite, cyane cyane aho bategera abaza kubashaka nk'abakozi, abakoresha baza gushaka abakozi, aho bakunze kwita ku ndege. Dusanga mu by'ukuri uretse no kuba nabo bibabangamiye, binabangamiye n'umutekano rusange w'abaturage, kuko kubona abantu bafite amashoka ku muhanda bategereje umuntu uza kubaha akazi. Twasanze hari uburyo twabahuriza hamwe tukabashakira inzu bazajya bategeramo, tugakora software y'abantu baza kubashakiraho akazi, noneho tukabagirana nabo amasezerano y'abo dushakira akazi, amasezerano y'abo dushakira akazi, bamara kukabona tukabafasha kubona ibikoresho, ibikoresho bakoresha buri munsi, ndetse n'ibikoresho bibarinda by'ubwirinzi ku kazi, tutibagiwe n'ibintu bakenera mu buzima bwabo bwa rusange bwa buri munsi nk'ibiribwa, kugira ngo bajye babyishyura ku buryo buhendutse kandi ku buryo mu byiciro bibagezwaho bakishyura bitabagoye. Ni igikorwa cya business, kuko n'ubundi business yari yose birimo inyungu ku mpande zose, haba uruhande rwa leta, uruhande rw'umugenerwabikorwa cyangwa umufatanyabikorwa, akaba n'uwakoze umushinga. Inyungu yacu rero twebwe mu masezerano dusinyana nabo nk'hariya tumaze gusinya nonaha, umufundi wihembwa amafaranga 800,000 cyangwa 700,000, twashakiye akazi azajya aduha amafaranga 500,000, ngira ngo mwabibonye ko byanabashimishije, cyane cyane ko atari agahato n'ubushake. Ni amasezerano tugirana nabo, ariko natwe tugakora ku buryo babona akazi, ngo natwe ariho harimo inyungu yacu. Mu masezerano mu by'ukuri yo kubashakira akazi
twahereye ku kuvugana n'abantu batanga akazi aho kazi ko mu bwubatsi entreprises zinyuranye tumaze kuvugana na entreprises nyinshi zamaze kutwemerera nazo tuzagirana nazo amasezerano uhera kwa kabiri nkuko tumaze kuyagirana n'aba bafundi bo bazajya batubagira umubare w'abafundi bakeneye w'abatekinisiye runaka mu mwuga runaka hanyuma tubabohereje dukurikije abo dufite muri database zacu hari n'uburyo bw'ikoranabuhanga bashobora gukora hari application twakoze ku buryo bashobora kubikora online umuyede yiyemeza ko iyo tumushakiye akazi aduha amafaranga 250 ku mushahara we wa buri munsi umufundi akiyemeza kuduha amafaranga 500 ku mushahara we wa buri munsi ariko byaba akazi k'igihe kirekire buri wese muri bo akongeraho 100 kuri 250 akongeraho 100 no kuri 500 akongeraho 100 ariko noneho nta muntu twe tuzaha umukozi tutasinyanya amasezerano anatwereka uburyo azamuhemba ibyo ntago bizabaho nayo mpamvu twiyemeza ko umufundi cyangwa umuhede twasabiye akazi iyo yaba ahuye n'ikibazo cyerekeranye no kudahembwa tubyiyangajamo byaba na ngombwa tukaba twamuha amafaranga twe tukishyuza kugira abafundi 340 muri rusange mu biganiro twagiranye na buri ruhande yaba Stecoma yaba n'umujyi wa Kigali twasanze tuje twari dukenewe Stecoma ubundi ishinzwe ubuvugizi ntabwo ishinzwe gutanga abakozi ngo ibikore nka business uko byaba binyuranye n'inshingano zayo ibyo rwose barabidusobanuriye urabo baratubwiye bati twaba tugize amahirwe akomeye mwebwe ubwo mugiye kubikora kinyamwuga nk'abacuruzi mubafasha kubona ibikoresho bakabaha iyo komisiyo mwagiranye amasezerano noneho mukabajera natwe tukaba dufatanya namwe mu by'amahugurwa ndetse n'umujyi wa Kigali watwijeje ko mu mahugurwa bajya badufasha Stecoma yo ni umujyanama ukomeye kandi isanzwe ikora ubuvugizi bwabo niba ngo tuzahora dufatanya twarabisezeranye ko umufundi aho agize ikibazo nubwo bajyaga bashaka kugikemura ariko ntibamenyaga byinshi ubu twebwe rero bazaba tubari hafi buri kibazo cyose umukozi yagize aho akorera kibonerwa ubuvugizi uwo mwanya ni mu gihe kuri ubu iki gikorwa cyasojwe aba bafundi basinyana amasezerano n'iyi sosiyete ya Soleil Limited aha aya masezerano yahise atangira kuba yakubahirizwa ngo dore ko ku munsi wa mbere bamwe bazatangira n'akazi Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali